ariko ikintu nari ikintu nashaka kuvuga wenda muri kampeni ariko turaza kubigeramo nari ngitanga introduction noneho rero naje guhura n'umuntu w'umugabo ikintu ngiye kuvuga uri uva noneho umujenerare nawe mubwira nari kafani ikintu nangeye kuvuga ku murindi hari uburyo abantu ubona wenda ugize amahirwe wenda yo kuba uri imbere hizi egiserensi ukumva wamubaza ikibazo gewe rero reka uyu mu reka ibya generari mbereke negereye generari ndamubwira na fandi buri umwe wese ariko nanone ikintu ushima imana nabonye muri iyi kampiyoni dore ntange kugira imoshoni hari igihe uba uri aho ukabona hino urabo butyo bitewe n'ibyo uba uri bo niki ariko naje ari byo niyo ngingi yagiye avuga ati waba ufite niba ari igitugu cyatumye abanyarwanda murenga miliyoni mwaje muri iyi kampeni icyo gitugu ntawe utakifuza si ibyo niba ari igitugu gituma umuntu abyuka saa mbiri n'iz'ijoro akajya kurara site akajya kurara kuri site aho insekiseri ziyamamariza yavuye iwe mu rugo nta muntu umubwiye ngo hagure ukugende iki niba ari igitugu gikura umuturage iwabo narinzire ko n'igihe ujyaho ari iyangahebe bagenzi neza magako iyo ugiye kuri icyo kintu wa ukarira uzi impamvu biragoye kubona umugabo amarira ye mu maso ukabona ko wongera emosiyo kuko hari ibintu nawe ubona bikakurenga tuba ariko hari akantu gato nshya kubaza ku murindi niba numvise neza ushatse kuvuga ko his excellence ibyo yabajijwe mbese bitakunyuze hari ikintu kimwe hari ikintu kimwe ngiye namubaza mubaza hano nyine

hari urubuga n'ubundi mbonaho na sikove noneho ntabwo tuba ngo basobanyeho noneho ndavuga ngo hari abantu b'abanyamigabane ngo bipiyara abanyamigabane ku murindi yabuze ati ndakubwira ngo uteze sikoveya mfite ikinyamakuru mw'amakuru ati ndakubwira ngo ndakubwira sikoveya aha ngaha ndakubwira sikoveya aha usa n'umunense cyangwa se n'umukosoye n'umukosoyeho ariko benshi baramushimye ba bantu bamukunda ntutekereza ko bashaka eee banteye amabuye no ku rubuga nabyo yanditseho banteramabuye sibyo bategera ikindi kiravuga rero ni ufite ubwoko ushobora kuza kugutera amabuye byawe uretse n'amabuye igiye mba niteguye ko bantera n'amasasu ubu uravuga amabuye imyitwarire ya iya kagame benshi bashimiye uburyo ki uyu mwana w'umusore aca bugufi bati ni ubwa mbere tubonye umuntu ufite ikinyabupfura nk’iki ngiki ndetse no mu makampani agiye atandukanye wajya ubona ko benshi bagiye babigarukaho wowe wabyakiriye gute biriya uko byagenda kose nawe wagiye umubona umunsi ku wundi ubu rero ni ugukoresha isaso umusirikare rero yari ahantu n'abandi utuma njya muri firidi karafuti muri firidi karafuti hari isomo hari isomo ntabwo ni buri bwoko ariko hari ahantu wenda bakubaza bati kwa nini vitu vinabonekana kubera icyo ibintu bigaragaragara basubiza ni shefu cyangwa amabumbire ubwo ni mu giswahili ariko n'ubwo ni uburyo giteye ubu rero rikora amuvuma ariko baba bashaka kukwereka ese ya uzabasha kumubonera kuri ato arakugeraho nicyo bashaka kwigisha kuko iyo uvuye kuri iryo jambu rivuga ngo tamuwa doye birawewe kutamburika ibyo bintu kugira ngo rero umuntu ajye kwigaragaza agiye kugira ngo ubone ko ndi disipurine narabaye umusirikare uzamenye n'ubundi ni imana narayo ababyeyi narabananiye ananiye abaturanyi narayo ananiye noneho bisangire gusohoka bikajya hanze burya ikintu cyose uzabona inyuma ku muntu uzamenye ko aba akimaranye igihe ndaza no kubigarukaho uraza akumva zakuribe ibitwara ingabire ubwire ko yose amashereka yingihinga ya jenoside nyina teresa yasekuye abana hano gutamwa ayo mashereka yose ntago yamuvamo niyo mpamvu mvuga ati munyereke n'urwibutso bapfu ikindi cya kabiri afande yiyani kagame ni umuntu wigiye ku birenge byiza n'ubwo ari umuhungu wa hizegiselense ariko nagera imbere yafande namuhoranye mayifurinde utapika sariyuti vizuri sante urebe disipure niba mu gisirikare n'ubwo ari umwana wa generali wa generali nka kuriya nka kuriya gura yagera imbere yamajoro majori kubera ko ari kapitene cyangwa fande abantu babibona ntabwo tuzi ko ari we bahitamo kuba ari we wasimburahize egiselense ibyo rero ni ibintu nyine bitabayeho cyangwa se wenda amwe mu magambo nakomererije numva wiyitse kuri ingabire victoire mu magambo yavuze benshi ndetse yabababaje cyangwa se akabarya ati kugira ngo mfungurwe n'abayobozi ba gereza babigizemo uruhare ngo cyane ko basanze baranyibeshyeho benshi bati ariko se wa mubyeyi we kubera icyo urinda ashima gasaro tivi tubahaye ikaze ubuherereye mu mpande zose z'isi tubasuza cyane abari mu rwanda n'aba mediaspamir rusange turabakunda cyane twakiriye magashi muramubona mwarimu mukumbuye ndabizi neza benshi bahoraga bambaza amagashi yagiyeheye mu gisigine cyangwa igihe bakita daburo gashi daburo ki daburo mu magambara nk'inkotozi imeze neza imeze neza cyane iri kote ryanditseho rwanda eeeh waba wabibonye buriya nabwo wabimenye kamera maningo sionadudishije ngo byagenzeye ushooa kuribona ukab utuigeye rwose roreho twaza twaza mwajyahe twazamwakwirwaheko twaza twambaye none twaza hano rero urumva kubera uwondi we ngerageza gukomeza kwisanisha nabyo kuko buriya wasiga iki kwirukankana ariko ntabwo wasiga ikikwirukamo iokinturacyumva mm. wasiga ikikwirukankana ariko ntabwo wasiga ikikwirukamo wweikikikwirukamo mm. niiki kiruka muri vikitwari ingabire ni ii kiruka muri padrinaho imana ni iki ciruka sibyo ndabona uko uzi rero aho ngaho njyewe rero ugime mva numva ntuyu mva gasa nk'aka kantu ngo pike eya neza ugashyiraho turiya n'uduki uba ushyiraho ariko turiya nyine hari ibintu utanakora nk'ubu nambaye gutya hari ibintu ntakora hari n'ibyo utavuga hari n'ibyo ntavuga eeeh nabyemera cyane turiya tuntu dusobanurira iki tw'utu emaji tumeze kuri ariko ko twacanze turiya nyine nurumva ni amahoro amahoro ni gutya ni koko undi amahoro barayizi ntabwo narebye ariko sinzi n'ubukonoshi kamizobwa nk'akanuma ubwo nibyo nakombeye bakunzi ba gasarotivi turabasuhuje cyane narimba akumbuye nigeze guca kwa gasaro nabonye komenti nabonye ibiganiro nanjye ndabakunda ni ukuri muri abantu beza muri abantu bo kwifuzwa muri abantu bo kubahwa ariko nubwo hajemo abatukana kiriya kigabo cy'ibikovu n'ibiki iri ni ikarita y'u rwanda harimo ikarita y'u rwanda harimo n'ikarita y'afurika ariko abatukanye ni bake ni bakeya ni ukuri pe ni nacyo ngiye ni nacyo ndibushime imana ni uko umutwaro umutwaro numvaga mfite gasaro nagize amahirwe yo kubona ko hari abandi bafite umutwaro nk'uwangi batekereza neza nk'ange bategereza neza nk'ange natangiye kugira umutwaro ufite imyaka icumi mbona ababyeyi banjye bajya mu bishokora si byo bajya kwihisha kugira ngo byibura baganire urumva uri ubureba mu muryango wa arapiyefu bakajya kwishyura ko twari mu bihugu by'amahanga bitemewe gukora izo nama niki zo gushyigikira inkotanyi zari ku rugamba najyaga mbona ababyeyi banjye bajya mu bishokora mu masaka iyo ngiyo mu bibiri aba bantu bagiye gukora iki noneho kubera ko aho urugamba rwatangiriye ari hafi y'iwacu mbona indege za imbunda zitwa zadimba hasi nibwo nazumvaga urugamba rwabaga hagati yanjye naho urugamba rwaberaga nta birometero bine byari birimo indege zo pariteganzireba zo kwa habyarimana icyagiye habagaho wizidoro leta fered amaze kwitaba imana ku rugamba umugaba leta fered gisa rwigemo generale amaze kwitaba imana habayeho gusubira inyuma kwa gusubira inyuma rero aduye yaraporofese azana indege azana imbunda abafaransa baraza abanyekongo baraza nibo bari baraje igihugu cya mbere cyatanze umusada ni kongo y'uyu munsi cyangwa yari zayire yire kwa mubuto ibyo bintu byose nari bibaga n'amaso yanjye ku myaka icumi ku myaka icumi muri mirongo cyenda nari bifite imyaka icumi si sibyo ndimo ndabireba aho ndagiye inyana noneho bukeye mu gitondo ntangira abayobye hari haciyemo akagera abatazi inzira cyangwa se uruva kubera amasasu n'indege n'ibiki bamwe ugasanga burabona akagera wenda akagira gutya akagira ngo yakwambuka akagera kagatangira kakabatembana inkotanyi nzireba ku bw'amahirwe ni uko twavuze turarebe twavukirane urumva kubera uburushyi twavukiyemo ibaze ko ku myaka icumi cumi n'umwe narinze gutwara ubwato bw'ibiti bwabo undi bagashya ko twavukiye hafi aho ngaho y'ibiyaga dutangira kujya mu bwato dufata amasare twabitaga abanyambo tugatangira kuroba inkotanyi zatabonye ikintu kagera abandi bari mu bishanga mu bifunzo abandi hari ikiyaga bita forongo abantu barakizi kigabanya tanzania n'u rwanda tugatangira kuroba inkotanyi bamwe barakomeretse bafite ubumenyi bw'amasasu abandi bamaze ibyumweru bitatu bamaze ukwezi mu ishyamba batarya batanywa noneho bakarya iminyoza bakagira ibintu bita inanka inanka se murabizi nkwemura aba doti komu iminyozi ikagenda ikabashatagura ibi byose bikavaho noneho wajya kureba umuntu yakoramo nk'ikenda yambaye kakavanaho n'uruhu inkotanyi noneho rero aho niho namenye n'ibintu by'imiti ikintu bita umugombe urukizi umugombe nibwo namenye kujya gutitira imigombe tugashyushya amazi mwatangira kubatsira i inyozi ikavamo buri nyinzi ukamusiga amavuta y'ikimuri warangiza akaryama hariya ugatangira n'uturyo dukeya kuko umuha ibiryo byinshi umuntu amaze ameza abira atarya ashobora gupfa ibiryo bikeya n'ayo mata makeya akagenda agarura ubuzima ikintu cyanangaje ishobora muri muri kampene nagiye gushyira ndarwarubona ko hari n'akantu kurya kampeni yaratangiye natangiye na kampeni tujya mu ruhengeri tujya rubavu bitarwara tujya muri operesheni hakurya hariya igisenyi ndimo nde baduye kuna diporowinga kugira ngo ngo azahungabanywe umutekano nanjye nari muri hejuru na kamera ngizi ndake ngizi fotine aho zigenze ngizi ibifaru ngizi ibiki byose ndimo ndere kandi rusirimu naje n'akazi kenshi ndarwara nyine kampeni hari aho ntabashije kugera ariko ikintu nari ikintu nashaka kuvuga wenda muri kampeni ariko turaza kubigeramo nari ngitanga intorodakishoni noneho rero naje guhura n'umuntu w'umugabo ikintu nange ngiye kubigura uri uva rero ni umujenerare nawe ubwira ikintu nange njya kuvuga ku murindi hari uburyo abantu ubona wenda ugize amahirwe wenda yo kubura imbere hizi egiserensi ukumva wamubaza ikibazo yego ngewe rero reka uyu mu jenerereke bya generari mbereke negereye generari ndamubwira na nafande hari ijambo nakunda kukubaza ni umuyobozi twa na nabaye sikoti we nabaye hafi aho ngaho ndamubaze fande hari ikiganiro azamuye ikiganiro mu minsi mike hari ijambo rishobora kuza kubaza kuri kamera niryo numvaga nzabaza kumurinde ntabwo wagiye kubera uburwayi ariko iryo ikintu ushaka kumubaza reka nkivugire hano ariko nzakimubaza ntacyo kugira ngo abantu bazagire amatsiko y'igiciro uzamubaze nyireke ntacyo kireke nzihurire nawe uzitwikire ku cano yawe hakuzi ko ari byo nshya buri umuntu w'umunyamwoto wabunguye kode byaba bigiye hanze n'ubundi ngewe na koko ni abantu dukora ibintu bimwe biba bishyizangiye reka tubireke uzakimubariza mu kiganiro cyawe si ibyiza kuko uruva hariya hari amateka yagiye ahaba numvaga hari ikintu nabaza urubyiruko rw'u rwanda buri umwe wese ariko nanone ni ikintu ushima imana nabonye muri iyi kampiyoni dore ntange kugira emoshoni hari igihe uba urabo ukabona hino urabo uburyo bitewe n'ibyo uba uri bo niki ariko naje kubaho aribyo bingi hizexerensi yagiye avuga ati waba ufite niba ari igitugu cyatumye abanyarwanda murenga miliyoni mwaje muri iyi kampeni icyo gitugu ntawe utakifuza si byo niba ari igitugu gituma umuntu abyuka iwabo saa mbiri z'ijoro akajya kurara arasite akajya kuri site aho hizexerensi aziyamamariza yavuye iwe mu rugo nta muntu umubwiye ngo hagure ukugende iki niba ari igitugu gikura umuturage iwabo ikigitugo ari wese yakifuza uyu munsi naka isekere iki gitugo gize imana akakibona ntabwo uyakabaye mvuga amagambo nk'aya ngaya umuturage nawe bashyizeho itegeko ugomba kujya kuva urumva rero ikintu ndimo nshima imana ni uko nabonye urubyiruko ntavu natangiye mvuga ngo wasiga iki kwirukankana ariko ntabwo wasiga iki kwirukankamo ni ukuvuga ngo rero generasiyo iriho ubu ngubu n'abantu bagenda bamenya ukuri ni bino bavuga ngo abana nyakuri ni abamenya ukuri kandi ukuri ni ko kuzaba batura uko abanyarwanda bagenda bamenya ukuri ni ko kuri kugenda kuba batura niyo mpamvu bibiri nacumi z'egiserensi yagize amajwi mirongo icyenda n'atanu kuba uyu munsi yagize mirongo icyenda n'icyenda ni uko hariya kuri kwa batuye hari abamenya ukuri bamenya uko ingengabihe jenoside yigishijwe ikagera’ n'aho ishyirwa mu bikorwa jenerasi y'uyu munsi rero barimo bari bavukiye mu maboko meza azira ingengo y'abitekerezo jenoside azira ndu umuhutu ndu umutwe ndu umututsi ashingiye kuri ndu umunyarwanda nari nzi ko nijyaho ujya hariya ngahebe bagennyine mpagake ugeze kuri icyo kintu ukarira uzi impamvu biragoye kubona umugabo amarira ye eee mu maso ukabona ko yewe ngira emosiyo kuko hari ibintu nawe ubona bikakurenga tu yego ese ariko hari akantu gato nshobora kubaza ku murindi niba numvise neza ushatse kuvuga ko his excellence ibyo yabajijwe mbese bitakunyuze hari ikintu kimwe hari ikintu kimwe ngewe nta mubaza hano eeee nyine nkaryama navugane iyo data ariko ure sezegiseresi wenda nagonana nawe nawe na kampani nagendaga nashuburitse ntabwo nayo natumiwe intagendaga mbundabunda uyu muntu agiye kukumera inkuru urumva nagendaga mbundabunda ubu si we kutajeho wabundabundaga mu byiza ariko burya rero banyirukanaga hano ngaca hariya utari ko ni icya he ngaca hariya barakujya kuri podiyumu kubishoboka wenda nk'umunyamakuru ntabwo natumiwe ariko nari nararitswe shanda nitegura wa gatanu kampani izo hatayagira izo yambayemo ni izo mu ntara izo utambayemo ni izo mu ntara sibyo wowe nzi kigali n'iz'igihembwe akunguha urugwiro kugira ngo tutahohera okwumva ngo kicukiro ahubwo wenda hari infomesheni cyangwa se ukava ntiwabonye ko nawe ushyiraga no ku yanjye

nta arebango nishobis no niiki ii erekaubihakana oya shobs kaartryoeyehubwo ariko nyine sinfiteint binshibyoubazananye mfie mfite byinshi numva ndibturagurike ndumva ndibukubitaa dayimoniikiba yabajije his excellence wacyakiriye gute kuki ariohereyeho imambara icyo mbereyeho ni uko benshi duka iki kibazo ngewe hari urubuga n'ubundi duhuriraho ni agatubu hari urubuga n'ubundi mbonaho na sikovu noneho n'agatubu na none waza noneho ndabireba ndandika ku rubuga ntabwo nigeze nshaka kubikomantengaho kuko sikovuye nyine hari ibihe nyine twigeze gusa ukuntu ngoza kuko nigeze kuza no kuri iyi cano mwumva ashaka gukozanyaho na rwema na rwema urupfa kubera iki wenda uburyo inkuru ziba zisohoka ndangiye ndandika ndavuga nabi ko sikombe wagize neza pe ikibazo cyari cyiza ariko umubwiriza yaranditse ngo igihe nigihe cyacyo hari igihe cyo kurira hari n'igihe cyo guseka hari igihe cyo guta hari igihe cyo gutoragura hari igihe cyo gukira hari igihe cyo gukena hari igihe cyo kurira hari igihe cyo guseka hari igihe cy'umubabaro hari igihe cy'ibyishimo iki kibazo wabababije hizegiserensi ntabwo uyu wari umwanya wa ndagenda ndagukosoye urabwaho sinndi umunyamakuru sinjsakane no uri umunyamakuru ugenda bishatse kuvuga ko kitari gikenewe se cyari gikenewe China, ni ikibazo kiza pe ariko ukundi ibiganiro byari bikoze cyangwa uburyo press conference yari yoroganije icya mbere byari ibintu bijyanye n'amatora umuzungu wa mbere wamubajije ikibazo your excellence n'iki kintu wumva uzakora imbere y'ibindi byose ukimara gutorwa nka perezida mm. aravuga ngo security and stability wacyumvese icyo gikubiyemo byinshi mm. icyo bwacyo nagisesengura so n'abindi rero byari ibintu bijyanye na interinashino revesheni ibintu bijyanye na mpuzamahanga ibintu bijyanye n'abatora ejo koko ikizere twarabibonye yaba abaturage uburyo bakunda n'iki ese aba ngaba barimo bakuvuga bajye banabivugaho aba barimo bakwamagana bari muri Congo n'ahandi aba bakuvuga nabi nk'uko bajya bivuga muri kampeni ibi bintu byabo biravaye bikajyaye bifite obujekitivu yihe ibyo bintu byari byarimo aho ngaho hakurya ngo hari abantu b'abanyamigabane ngo bipiyara abanyamigabane ku murindi mfite inyama ku isi no kuri sosho medi ni ukuvuga ngo n'ikintu nshati uvuga sikovya ni uko iki kiganiro yagombaga kugikora no kuri sikovya cyangwa mama urwa gasabo kandi n'umuntu kiriya gisubizo kikaboneka kuko amukurikirana yari yamaze kubibona ko amukurikirana aravuga ati iki kintu ni hano buri cana yanjye biradwogera ariko kitagiye muri gahunda ya kampene amatora agiye kuba ejo tugiye kujya gutora bimeze bite mwabiteguye gute ibintu nk'ibyo bijyanye na international lesheni kino kibazo cyari cyiza ni ubuvugizi n'ubundi akunze kuba mu bintu by'ubuvugizi ikibazo ni cyiza ntago ntakigaya sikovya ndamukunani inshuti yanjye ariko ikibazo yakibajije mu mwanya utari uwacyo aha ngaha ndakubaze iki kibazo sikovya usa n'umunense cyangwa se n'umukosoye n'umukosoyeho ariko benshi baramushimye ba bantu bamukunda nutekereza ko bashaka eeeeh banteye amabuye no ku rubuga nabyo yanditseho banteramabuye sibyo bategera ikindi kiravuga rino ni ufite ubwoko ushobora kuza kugutera amabuye byawe uretse n'amabuye igihe baniteguye ko bantera n'amasasu ubu uravuga amabuye ndi wa ubundi udatinya n'ama none si uriko rero nawe uramaze yewe ntabwo nani ibyiyumviro byanjye imba mutima zanjye nawe avuga amakuru nawe akavuga uko abyumva kuva uko mbyumva byatuma tuba banze kuvugana iki kibazo nanjye hari ikibazo navuga hano ngasanga ntabwo cyari mu mwanya wacyo bakaza kumbwira bati nawe wavuta ikintu kitari mu mwanya wacyo gusa ibyo si ibintu bisanzwe twese reka duhora twiga hari iri kandi hari iri haka ikibazo nk'uko ngo ngo urumva ngo ni umuntu ngo porofeta urumva niramuporofesa ariko ibyo bibazo by'abaturage kiriya ni ikibazo wavuga kuri nyito mbicanr bisanzwe ni ikibazo kibazirwa mu mudugudu no mu murenge no mu kagari wenda kikajya no kuri sosho mediya ariko ibibazo byari bihari n'ibyo byose bindi wenda batanabajije ako kujya hariya ngo ubarize umuturage ngo ngo abantu ba bipiyara bipiyara ntabwo yaririmo hariya ntikintu ushaka kuvuga njyewe rero amabuye ntakibazo utu tuntu twinshi mubaza imyitwarire ya iya kagame benshi bashimiye uburyo ki uyu mwana w'umusore aca bugufi bati ni ubwa mbere tubonye umuntu ufite ikinyabupfura nkiki ngiki ndetse no mu makampani agiye atandukanye wajya ubona ko benshi bagiye babigarukaho wowe wabyakiriye gute biriya uko byagenda kose nawe wagiye umubona umunsi ku wundi ndetse harimo n'umuntu wo ku mihanda rwose brian atinu ubwa mbere nabonye umuntu nkuriya wicisha bugufi atari ko ntabwe mwanyirabuhera imwe kuki mudaca bugufi so urakoze cyane kumbaza ikintu nkicyo ariko ikintu ujya kukibaza nkange ni ikintu kiba kinyoroheye yego yewe nkikubashije nkawe ni ubu icya mbere kuba umusirikare ni ikindi kintu icya mbere nta muntu ugutumira nta imvitasiyo yego wenda haba kuba twaganira niyo mpamvu haba haba impamvu yo kurwana niyi niyi twabujijwe uburenganzira twaratawe twaribagiranye nta nubwo tukiri abanyarwanda habyarimana ati ikirahure cyaruzuye ese mu by'ukuri abanyarwanda turi kumwe mu nkambi muri tudakwiye gushaka uburyo natwe twajya mu gihugu ku neza byaranze ubu rero ni ugukoresha isaso umusirikare rero aha n'abatandukaniye n'abandi utuma njya muri firidi karafuti muri firidi karafuti hari isomo hari isomo ntabwo ni buri bwoko ariko hari ahantu wenda bakubaza bati kwa nini vitu vinaonekana kubera iki ibintu bigaragaragara basubiza ni shefu cyangwa amabumbire ubwo ni mugiswayile ariko ntugomba kubona ni uburyo giteye uburyo ubona gikora amuvuma ariko waba washaka kukwereka ese ya uzabasha kumubonera ku natalya kugeraho nicyo waba washaka kwigisha kuko iyo uvuye kuri iryo joro urugero ku rindi jambo rivuga ngo tamuwa duyi birawewe kutamburika ugomba kumenya aduyi mu gihe wowe atarakumenya cyangwa ukabona aya wowe atarakubona nicyo kintu kiba ari so rero mu by'ukuri icyambere naheraho nibyo nakubwiye by'amaboko mazima afandaye yiyani kagame yavukiye amaboko mazima yavukiye amaboko atagira ingengabitekerezo yavukiye mu maboko y'abantu bavukanye u rwanda ku mutima bakunda igihugu bakanacyitangira iyo niyo famiye yavuyemo ikindi cya kabiri wenda ushaka gusohorezaho ntabwo ndi bubitindeho ni uko mu gisirikare niyo mpamvu uzabona mitingi nyinshi zegiserensi ari imbere y'abasirikare cyangwa se na burifingi twagiye tubona imbere y'abajene twagiye duhagarara imbere icya mbere bakubwira disipurine disipurine y'ingabo z'u rwanda uyu munsi wa none niyo ituma u rwanda kane mu ruhando mpuzamahanga mu kubahiriza amahoro ku isi disipurine abanyekongo bagiye bagiye muri santarafurika muri ibi ngibi byo kubungabunga amahoro bamazeho ibyumweru bitatu barahageze ba nyurumogi barahageze bafata ku ngufu barahageze batangira kwambura abaturage biravuga iya ngaya hize milisiyani hize noti soja ntabwo uzumva n'umunsi inuma ntabwo uzumva umusirikare w'u rwanda yagiye mu bintu bitandukanye n'ibyamujyanye wowe ugiye mu butumwa bw'amahoro ntabwo ugiye gufata ku ngufu usize umugore we uzagaruka ugiye kwivaga mu baturage ugiye kwinjira mu giturage nicyo cyakuzanye mu kabari rero disipuline niyo ya mbere buriya nubona n'umuntu nkange w'umudamu wabaye indisipuline uzamenye ko ntanerere nyino ku isi yose niyo mpamvu mubwirane nka turayishimiye jean paul kigarasha kiba muri amerika buriya n'ubundi yari rero atunaniye kuva kera niyo mpamvu ujya amuvugaho ntabwo nabitinya kugira ngo ikigarasha kayiyumanya mwate kigiye kuva mu rwanda hari imyaka byafashe kugira ngo ajye noneho kujya ku karubanda hari igihe cyamaze bagoragoza hari igihe cyashize arapiye igoragoza efuperi igoragoza ibi ni ibice urimo uyu murongo uri murarenga umurongo dufite imirongo umunani hajyayo mirongo umurongo wa cyenda intego za rpf urimo uratandukira urimo uracamo abaturage bice yatangiye gufata impunzi ziriya mpunzi z'abanyekongo bataza amafaranga bajya kubacamo kugira ngo bigaragambye hanyuma leta y'u rwanda ikora reyakishoni ku munzi byandikwe mu mahanga hose yuko mu rwanda nta burenganzira bwa muntu yuko perezida agamira yarashabara ni ibyo ngibyo ibyo bintu kugira ngo rero umuntu ajye kwigaragaza agiye kugira ngo ubone ko ndi indisipurine narabaye umusirikare uzamenye n'ubundi n'imana narayinaniye ababyeyi narabananiye abaturage narabananiye kugira ngo noneho bisangire gusohoka bikajya hanze burya ikintu cyose uzabona inyuma ku muntu uzamenye ko aba akimaranye igihe ndaza no kubigarukaho uraza kumbaza kuribwa utwara ingabire ubwire ko yose amashereka y'ingenga bitegira jenoside nyina Yese yasekuye abana hano butamwa ayo mashereka yose ntago yamuvamo niyo mpamvu uvuga ati munyereke n'urwibutso rw'abahutubafu no mu byukuri rero ubwo ndakubwira kuri disipurimu ikindi cya kabiri afande yiyani kagame ni umuntu wigiye ku birenge byiza nubwo ari umuhungu wa hizegiserense ariko nagera imbere yafande namuhoranye mayifurinde utapika sariyuti vizuri sari urebe disipuline iba mu gisirikare nubwo ubwawe wari umwana wa generari wa generari nka kuriya nka kuriya gura yagera imbere ya majori kubera ko ari kapitene cyangwa fande iyo ni disipuline niyo mpamvu nakubwiye ngo kugira ngo nze kuri iyi mihanda ibi bintu reka mbisubiremo ntagunda ari imbizi ngewe nari igisekeramwanzi inzu mwanzi ntasaga nk'umuntu utari ku isi kubera iki kubera ubuzima ntiberegamu muri radiyivu aho ngereye hanze rero kugira ngo unge kuri social media nifuza ahantu byahereye ni uko nasabye akazi ahantu bakaba biratetse ikirere ni ik'inyenzi n'ibiki byose si burya mbiye inyenzi igiyewe mbitekerezeho nderira induru ziravuga njya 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 mu njya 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 kwa nuze ku muvunyi akarengane njya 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 kwa marimakire ibi bintu ni ibiki mu rwanda haracyari umuntu ushobora kureba undi akavuga ngo uriya ni umuhuto uriya ni umututsi ibi bintu biracyabaho kubera iki njyewe maze imyaka makumyabiri ibyo bintu ntabyo nsi hefondr rwarakabije yandashe aramusha ariko njyewe biciye mu biganiro agane na fondi igemusi kabarebe araje diregiti yamufande nta fande Nago njya kureba uyu next fire yarandasha ramusha. Uwo ni wo mutima wa RDF, uwo ni wo mutima w'inkotanyi, uwo ni wo mutima ukwire kuba mu rubyiruko. Wa wundi mwarwana giye amazi kumenya ukuri, ukuri ku kamubatura, ajya mu bandi, bya bindi byose nago yabikibukwa. So, niyo mpamvu rero iri ya discipline yonsa amashereka meza. Yirugurumva ibintu bwagereranya. ubwo nijya kuri victoire nkavuga amashereka yose ariko nubwo nabagereranye. So rero mu by'ukuri iriya ni disipuline urumva bagiye bamubona bakumva ko uri umuhungu wa wesegiselensi ariko nagera imbere ya fandi generale mubaraka byose n'ubwo bamusumba nubwo yagera imbere ya majoro asumba inshuro zingahe ace bugufi afande akumva amabwiriza fromu anaza akamanda. niyo disipuline rero ni rwo rugero rwiza uretse urubyiruko rw'u rwanda ni cyo kintu cyo kwigira ku rubyiruko rw'u rwanda cyane cyane no muri iyi generasiyo ya yizegiseresi jenerasiyo izagize u rwanda ahandi hantu jenerasiyo yahinduye ibintu jenerasiyo irimo guhindura imyumvire twamuhisemo batureba u rwanda ruto ubona ubuki none amahanga ari abahanda bare guhiga imigati none baravuga ngo nkwe singira uwo nuva ngo nkwe nariyizi ko rigiye ivuga ngo nkwe rusozi bagenda bavuga ngo nkwe nzi gutwara ngo nkwe turayishimiye ngo nkwe ntibigoreshe ngo nkwe nicyo navuga ko nshimimana ko hari urubyiruko rwamaze kumenya ukuri mbona rutekereza nka magashi cyangwa rutetekereza nka fandi iya ni kagame bagamije gushyira ibintu ku murongo tugakuramo bya bindi byadutandukanyaga tukimika bya bindi biduhuza biriya rero ni disipurine ya gisirikare ikindi kuba noneho avuka mu muryango nk'uriya agomba kuba intangarugero ni icyapa gisomwa n'abantu bose uriya niwe perezida w'ejo hazaza ntukibonera ijiga mfite buriya ijiga mfite ijiga ni ukuvuga se ariko ijiga ni ikiburiya shambiyeyi urabona urabona wenda nk'ibintu mboni muvuga nk'ibintu urabona nk'ukuntu mba ameze niyo ishyaka eroganse yanjye bituruka ku mutima nta kintu nikanga cyangwa se kuvuga nkibi ngibi si ibyo ni ngo nanjye dufite ahantu bikomora ntawe utanga icyo adafite bigatwara aratanga ibyo afite gusesabagina aratanga ibyo afite hari n'abandi na padi nahimana hari abo babitse hariya bababikije ibyo bafite ariko uyu munsi hari ibyo dufite nk'abanyarwanda niyo mpamvu narivuze rero wenda nushaka kwivugaho ngewe nkuko nyine ibyo bintu biba byaratangiye cyereke ushatse kuvuga wenda uretse ko niyo myaka icumi kugeza mbaye umusirikare njya mu gisirikare nabeshye imyaka hajya sinabivuze ubushize hajya agiye musirikare icumi n'itandatu mbesheko mfite makumyabiri ntago warebaga ku ndangamuntu ndangamuntu wabaga wayijugunya urumva ibyo rero bizahura na cya kibazo numvaka nzabaza ariko impamvu nari imbizanye niki nuko nagize amahirwe noneho imana yikandaye bikabona wenda uyu munsi nzajya kuri social media nwigisha abantu bave ubuzima bajye i niyo mpamvu nabaye muhaye kamande si byo ntabwo ziri ku byagendaga nabaga ndi mu bikundi by'abantu benshi nkajya kubona wepita pare nkuko mu gisikari bikora nta matora abamo wowe kwenda pare nkahagarara hariya ngategereza andi mabwiriza ntujya kubona nkabona ngeza aha naha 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 rero ntabwo naba narunsi amashereka ya generari mugambagiye nk'amashereka ya generari haba arebe n'amashereka ya generari nyavumba nk’amashereka ya generari ibingira abo bose ni abantu bagiye banyobora hanyuma uyu munsi nze ku mihanda nsa n'ibintu bidasobanu tuguteze n'abandi n'abantu basobanutse ngira ngo igisirikare cya nyina mu bitaro bya gisirikare by'u rwanda mbana n'abantu b'abadogiteri gusa bazi ubwenge bize bazi guha umuntu agaciro badashingiye uko yambaye badashingiye uko areshya badashingiye ku mazuru afite badashingiye ku kintu na kimwe niyo mpamvu rero ntubwira ngo ibyo turimo twiga uyu munsi niyo mpamvu biragaragara ko urubyiruko rw'u rwanda cyangwa n'abanyarwanda hafi ya twese uyu munsi ejo bundi wenda nitwongera kwibuka jenoside yo kureba ngo tukareba ingenga bitekereza igezeheye tuzasanga niba heri kuri mirongo inani na gatanu ku ijana kuko ubumwe n'ubwenge bwanyu muri kuri mirongo inani na gatanu ku ijana ubutaha kubera kubera iyi sura tubonye muri kampeni tuzasanga umwe n'ubwiyunge kubana neza kw'abanyarwanda tuzasanga abitekerezo kuri mirongo icyenda na gatanu ku ijana abasigaye ingengabitekerezo ngengabitekerezo wenda hari nk'abatanu ku ijana mu yindi manda tuzasanga hasigaye nka babiri ku ijana kubera iki abantu bagenda bamenya ukuri mane guhumugisha ni disi rero nta kindi umwe mu bakandida rero biyamamazaga ati igihe bazaba bemeje ko uh, his excellency yasimbuzwa nditeguye kandi <laughs> <laughs> io hmm? eh hey, buryo rero icya mbere hmm. imana yaguha ikintu taratekereza vision niyo bamvu ubona his excellency ashyiraho visio twari muri visio 2020 sibyo ubu turi muri visio 2050 kubera icyo uvuye iziba kubera icyo iyo uporojekisi ni ukuvuga ngo wowe kugira ngo ube gasara wowe kugira ngo iyi kamera iba wayintunze gutya hari ahantu byaturutse wowe byari muri wowe ariko ntabwo wari ubizi ariko wagize amahirwe uzaguhura n'umuntu ukugayidinga akugeza mu murongo none uyu munsi ufite puratifomu abantu bari hirya no hino baragukurikiraga kandi So mu by'ukuri rero wowe icyo uzaba cyo banza ukiyiyumvemo nakubwiye ngo rusaki iyo ugiye kubika irabanza igapapazi bakayibaza ese rusakiye kuko iyo ubanza igapapazi hatererwa ibi bintu ntabwo nira kubishakisha njyewe mbwiyumve mushiduka byabaye mu by'ukuri rero biriya ni ibitekerezo bye kandi nk'umuntu twabonye ko guhagarara agahangana na izegiserensi nyine rumva ko habayeyo gusimbura niwe wamusimbura ariko habayeyo gusimbura izegiserensi habaho n'ubundi amatora ese koko undi mukandida waba uhanganye nawe azi yuko yamurusha ni ikibazo rero ariko burya niyo mpamvu bacu mugari nta nkumi yigaya kandi inzozi zawe ugomba kumenya uzihagazeho zasohora zitasohora ariko cyakindi watekereje byibura rero kuba yavuga ati haba yo gusimbura hizegiserensi paul kagame ni ntige wa mbere yuko uko nyine abyumva ni nako abitekereza hariko ntabwo tuzi ko ariko abanyarwanda babibona ntabwo tuzi ko ariwe bahitamo kuba ari ariwe wasimburahize egiselense ibyo rero ni ibintu nyine bitabayeho cyangwa se wenda amwe mu magambo nakomeje numva wiyitse kuri ingabire victoire mu magambo yavunje benshi ndetse yabababaje cyangwa se akabarya ati kugira ngo mfungurwe n'abayobozi ba gereza babigizemo uruhare kandi ntibimagine ngo cyane ko basanze baranyibeshyeho benshi bati ariko se wa mubyeyi we kubera icyo urinda ashima ahubwo wamugane twabuze amagambo jamviye n'inshuti yanjye dore yicaye hariya imbere yanjye ariko yigeze kuvuga ijambo

niba ari uko wenda mbonera abaye n'umusirikare wenda ushobora no gukurikirana inkuru z'ubutasi mirongo cyenda ku ijana bariya banyamakuru bakoze foru bayirenisi sitore ibyegeranyo bya yumanilayiti wotshi namwe bavuga ngo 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 ngongo biriya bya bya gahunda yo kuzana abimukira bavuye mu bwongereza bahageze mu buryo butemewe n'amategeko kugira ngo baze mu rwanda ibi bintu byose wari uziko mirongo icyenda ku ijana victoire Ingabire yagize uruhare muri bariya banyamakuru ntabwo wabimenyenye genda imodoka n'ubunani makuru yihuta se sibyo ibaze wowe uri mu gihugu ariko urimo urakigambanira

guza ikintu ashaka victoire Ingabire uzi mpamvu iyo biriye byose nariya magambo arimo avuga kugira ngo kubera iki victoire ngabire harya xfari igeze hari izina rya mbere hariya yafashe ni irihera oya xfari ingabo za za habyarimana zigeze muri congo ariri yari mu bayobozi b'ariri si ibyo vikitwari uriya mutwe witwa rudu runana uramva fdr yagiye ucikamo ibice ngo harimo rudu runana hari fdr rimenyereje foka n'abandi bagiye muri arayeni izo ni sitori ndende uriya mutwe wita rudu runana ushingiye kuri vikitwari Ingabire bamwe ntabwo baba babizi ariko reka tujya tubivuga si ibyo ibyo bintu byose izo agisense nabyohera kavuga ati reka mubabare none abantu bari muri gereza babigizemo uruhare gute cyangwa bamwibeshyeho gute bamwibeshyeho ku buryo amagambo yavugiye ku gisozi ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi ariyo amagambo n'andi menshi yagevuga ko ariyo yamufunze bihuriye hehe nuko abafunga bamufunguye ariko hizi egiselensi yabubwira ati rero abagabo n'abanyepolitike niki nta mpamvu imyaka umunani yari amazemo ngira ngo niba mbyibuka neza nagende yongere yitekerezeho arebe u rwanda kuko ntabwo yari atarabona u rwanda nibwo yari akiva mu bihugu byo hanze reka tumuvungure ibyo yavugaga haza na abone ko u rwanda rufite umutekano abone ko u rwanda ruri kubaka ubumwe n'ubwiyunge abone ko u rwanda nta vanguramako rihari abone ko u rwanda abibone byose ariko kugira ngo abibone niyo mpamvu nanjye nakongera ngo amucira umuganinga amatwi arimo urupfu ntiyumve ihoni aho kugira ngo abiboneremo arabona ibindi arimo arabona hamwe n'abazungu bamwe bashyikiye jenoside cyangwa banatangije umushinga wa jenoside yakorewe abatutsi harimo abafaransa n'ababirigi uyu munsi nibo ba siposo bakomeye harimo n'abandi bo mu bindi bihugu bari kumwe wenda na leta yariho yakoze jenoside yakorewe abatutsi abone niba bakomeza bamusunika noneho baragira ngo hizegiseri zo bamusubiza ngo niba yabe abe yamusubiza muri gereza noneho yamahanga he kuko nta nubwo numva ukuntu n'ibinyamakuru bijya ku muhositinga sinibaza n'ukuntu n’umuntu muntu n'ubundi ukiri mu bihano n'ubundi yarababariwe ntabwo imyaka yakatiwe yari yarangira sinibaza n'ukuntu agera muri social media cyangwa cyangwa cg bibisi ikajya kubaza umuntu wahawe imbabazi utaranakurwaho n'ubuziranenge akajyara agatangira gusobanura ibintu ikintu cyose kiba yuzariye bibisi yuzuye niyo mpamvu kwa vekitwari togamiraje bagiye kwa vititwarure biba ute bati leta y'u rwanda nta mutekano n'iki umwamaje mu rwanda minisitiri w'ubwongere azavuye mu rwanda isi yose ivuye mu rwanda nta n'umuntu usitaye ariko mu rwanda nta mutekano ibyo byose rero bigenda noneho ni uko n'ira raporo y'impuguke irimo kugaragara muri komo uyu munsi irimo yitwaza kugira ngo ituke u rwanda n'abanyarwanda ni ibintu n'ubundi vititwari ngabire na kariya kazu ke n'ubundi bagenda bagira gute bagenda bajyamo perezida yagiriwe imbabazi arasohoka ati none ino niyo neza ariko kwitura abanyarwanda koko kugira ngo arabyumvise ubu koko mugani umuntu uramubaye kugira ngo aze arebe byibura avuga ati ntirebere ntibyenda kubyenga kabayi icwine n'ikoga yonsa amashereka mabi arimo ingengabitekerezo ya jenoside ntibyo nakubwira ko wasiga ikikwirukankana ntiwasiga ikikwirukamo niyo mpamvu rero arimo yiyahuza ariya magambo afatanyije na leta ya kongo yavuze yuko mu rwanda nta matora yabaye ni ibintu nyine biri aho aho bita perezida kagame umunyagitugu ibyo ni taransiferi yavuye ko itwara ni ibintu bizwi bavuga ko ari uwo abo abungabo bamukikiye bavuga ko ari ibintu bya politiki urabona ko guhangana ariko politiki ya vutwari ngabire ntago azi ko kuri politiki yarangiye kuko politiki ya vutwari ngabire ni politiki y'ivanguramoko ariyo nayo mpamvu mbwira abayobozi bamurebere hafi bamugire inama ribu bugire inama vutwari ingabire arashaka gutukisha u rwanda ejo n'ejo bundi bamugane azisanga yasuye muri gereza ko ntabwo uwaza ngo uvuge amagambo nk'aya ngaya nibyo nakubwiraga hizegiserensi na shitani yayibabarira kuko vititwari ngabire ni shitani na shitani yabivanze ndabivuze hano nibyo editinga nzagaruka nibyo bivuze sibyo ku isi wabona nibyo editinga se ni uko amenyereye ko wenda hari puratifomu zimwe na zimwe wenda mwebwe hari ibintu wenda mu dukuramo mudakunze kuvuga reka mbivuge gutyo mudakunze kuvuga ntabwo wavuga ikigarasha ariko ibyo ni ibintu by'abanyamakuru benshi ariko abanyamakuru bo mu rwanda wabonye wabonye bamugana ibigarashaje mwiza bituma ari iki bituma ari iki ku buryo uvuga ko tutabivuga ko ntarabona ababivuga areshowa ahubwo wenda ni uko impamvu urekanye igusubize uba ubona wenda twebwe twibereye muri shopbiz bohera aho inama muri politiki ahubwo usanga wabona ngo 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 ni abanyamakuru ngo bari porofeshono niko bitwa ngo ngo nabari buri porofeshono sibyo niyo mpamvu ugiye ntazaba porofeshono ugiye ngo ndabogama ndabivuga ni mbi ku munyamakuru ngo ntabogama ariko mu by'ukuri ubu n'undi ninde utareba aho u rwanda ruvuye ninde utareba aho u rwanda rugeze ninde utareba icyerekezo cy'u rwanda ku buryo ari no kubwoko ngo hizexerensi ngo paul kagame ni ukuvuga ngo nzavugana kagame gutyo ati uzarebe ati nta n'imihigo agenda abwira abaturage ngo nzakora ibi nzakora ibi ngo avuga ibyahise ngo avuga ibyahise no victoire uva nk'ubwira ni ukuvuga ngo hizegiserensi bitewe n'icyizere cyangwa se bitewe n'abantu ubona hari imbere ntabwo ujya kuvuga ngo ugiye kubasezeranya kuko we akura ibyo atadusezeranisha sibyo kandi byiza bijyana abanyarwanda heza kugira ngo uge agorora iruhande ngo azakire imihanda umuntu wagiye akavuga imihanda y'uwabiriya niba ari za nyamutera mu duhanda two tugenderanira ngo ngo barashaka kaburimbo we imyaka yamaze muri efudereri n'amabuye y'agaciro basa uyu ariyo hose wowe kutange mbere wange uharore n'umuhanda bigatware n'amafaranga uhabwa mbaza ibindi ariko bigatware ngo abiri ni umugome wabivukanye wabiremanywe ntabwo byenda kuzamuvamo ariko ikintu ushima imana njya niba ijambo yizegiserensi yavuze aba bose mubona ubwo nibigarasha nyine naba bapadre nahimana naba bose ubona Rwanda barugambane baruvuga nabi ibintu byose nabo barimo barakura nubwo nanjye ndimo nkura bivuze ngo rero hizegiserensi hazajya gusaza bariya nabo bararangiye bivuze ngo generasiyo irimo ituruka inyuma niyo mpamvu imbere yacu ari heza cyane kurenza imana ibahumugisha bakunze bagasaruta ivi turabakunda cyane mba mfite byinshi ubonako yewe ndetse gasaro turabona ko uvuga ibyatsi ariko ni karibu ikaze urahorana kandi imana umugisha ku bitekerezo byawe ubutanze ibyo ni ibitekerezo bya magashi si byose gasaro tivi